ariko z'umwihariko ubutumwa bwanjye nkaba mbukora mbucishije mu guhimba indirimbo ndetse no kuziririmba. Reka na mugenzi wanjye abanza abibwire kugira ngo dukomeze. Kristo Yesu akuzwe. Murakoze cyane. Nitwa Christelle Intaramirwa Rudakubana. Nanjye ndi umukristo gatolika nkamwe mwese hano. Ndi umuririmbyi, nkunda kiliziya, ndirimba muri korali nk'uko nabonye hano abenshi babikora. Nifuje kuza gutaramana namwe kuri uyu munsi muri paruwasi ya Mugote. Murakoze. Arakoze mugenzi wanjye. Ariko nubwo twaje gutarama, ikindi nyamukuru cyatuzanye ni ukubibutsa cyangwa kubahamagarira gushyira mu bikorwa ibyavuzwe na Arikiyepisikopi wacu Kardinali Antoine Kambanda kuwa kane mutagatifu. Nanjye nagize amahirwe yo kuba ndi muri iyo misa. Ubutumwa yaduhaye bukomeye ni uko tugomba gutera inkunga Patrice TV mu buryo ubwo aribwo bwose kandi buri wese uko ashoboye. Inkunga wahereza Patrice TV ni nyinshi. Iyo atabonetse n'ibintu utanga n'isengesho, Patrice TV irarikeneye kubera ko ababasha kuyikurikira, mbona cyangwa ko atari twese ariko ababasha kuyikurikira bazi uburyo idufasha. Ubwo rero ni ukubahamagarira gukomeza gufasha Patrice TV ariko tukanafasha na paruwasi yacu tubamo, sibyo? Nabonye hano benshi ari urubyiruko, mu kanya tugiye gutaramana, biraza kudushimisha nimbona tutakicaye tuze guhaguruka. Indirimbo ya mbere turaba dutuje ariko izindi turagenda dushyuha, sibyo? Twagerageje kubategurira indirimbo harimo izo muzi. Turaza gutangiza indirimbo yahimbwe na Christelle yitwa Acyaha Uwakunda. Indirimbo ya kabiri ni yanjye yitwa Duhe Kunyurwa. Ya gatatu turibuze kubaririmbira yitwa Imana n'Umubyeyi. Nayo akaba ari indirimbo yanjye nafatanyije n'abandi baririmbyi benshi abajya bayireba barayizi. Hanyuma turaza kuririmba n'izindi dukomeza kwishimira uyu munsi, ariko dukomeza kwibutsa gahunda ko tugomba gufasha ndetse no gusabira Patrice TV. We nasaba abo ku buhanga bw'ibyuma bakadutangirira ariko tuze gufatanya, sibyo? Iyo muzi kandi burya kuririmba indirimbo ntabwo bisaba kubona yizi, ushobora kuba wumvisha akantu batagufashijemo nawe ugataramana n'abandi. Saba, murakoze. Kwanga bizuma ari kuturebera. Eza muga. Ubwenge bwawe, umi
byose ntugahinyure uburera gutoza cyangwa ngo winubira amabwiriza ye yose yose kukuhora wacyaha uwakunda bizatuma umubiri wawe unoga ndetse n'inzira zawe zose zigororoke turirimbane twese uramenye uhoraho tinya uhoraho muhimbaze mu byo yaguhaye byose ntugahinyure uburero gutoza cyangwa ngo winubira mabwiriza ye yose yose kukuhora wacyaha uwakunda kuko umubyeyi agirira umwana we uramenye uhoraho tinya uhoraho uzamuhimbaze mu byo yaguhaye byose uwakunda ukumubyeyi agirira umwana we turirimbane mwese bwa nyuma uramenye uhoraho tinya uhoraho uzamuhimbaze mu byo yaguhaye byose ntugahinyure uburero gutoza cyangwa ngo winubira mabwiriza ye yose yose kukuhora wacyaha uwakunda nk'uko umubyeyi agirira umwana we okay murakoze n'indirimbo ya mbere tujya kuri imbere ya kabiri yitwa de kunyurwa nize ko hari abayizi tuze gufatanya